mwabonye match ya polisi uko yagiye mubona imbace n'ibindi ariko ibi ngibi byari personal kuvuga ngo kuko twavuze ngo perezida wa komisiyo arbitrage yegure ibi nibyo yakoze je crois ibi ni ibintu biri well orchestrated ibi ni bigaragaza ko federation yuzuyemo Mafiya umwanda n'ibindi twebwe dufashe decision nacyo ndangiriza ikipe tuyivanye muri competition with effect from today abakinyi bacu bazakomeza gukoza imyitozo tuzakomeza kubahemba ariko ntabwo tuzakinira champion nta kintu cyayigarura nta nubwo dushobora no kugaruka nubwo zaba imbuwe z'Imana kuko ibi n'umwanda ntabwo ushobora gukora ibintu mwabonye umupira twakiriye mwabonye effort twakoze arbitrage yaje iri briefed nibyo tuvuga niba dafite muri iki kibazo hari igihe abantu bazarwana hanze y'ikibuga these guys they are playing with emotions ibyo mu byumve ugwakubona ibintu nk'ibi ngibi ukavuga ngo ugiye gushyira amafaranga mu mupira none ubanashebeje na ministre waje kureba match birabihuza n'ibyagiye biba ku bantu nka Augustin abandi bagiye bagaragaza ko ushaka no kubimenya ariko ibya federation niba dakubura umwanda uri muri federation y'u Rwanda it's Olivier ntacyo ufite you have a gang of mafia you have people who are rotten ibyo ndabivuze ushaka mpamagare ubu nta nicyo mbasaba I'm taking the team out none igihe byaramuka bikosotse cyangwa I don't care I don't give a shit ibingibi n'umwanda it happened to police it happened to gorilla it happened twebwe rero ntago tujya twinjira we are getting out uza contributing gute muri I don't need ni nkenda kugura ikipe nzayigura handi kandi I think it will get more value than this buri mwaka we pay more than 300 millions mu bintu nk'ibi ngibi wareze ukazana arbitre seriously agakura umwanda nk'uyu nguyu akaza agakora ibintu nk'ibi tujye tubivuga abantu vuga ngo turabahanye muraduhanye ariko ntimureba abantu batuma emotions z'abantu kame stress zamuka uyu munsi wigeze uri match ya polisi na Bugesera warayirebye wigeze uri match ya gorilla na Etoile de l'Est wabonye match ya Rayon Sport na Gasogi what do you want to say seriously waburi ikigori kimwe cyo mu bitabo cyana hano uramutse ukomeje gushyira amafaranga mu mwanda nk'uyu so Olivier you have to set your house in order cyangwa urasebye izina ry'abo bantu baguseke nk'uyu munsi ministre ngira ngo agiye by the way ibyo abonye ntekereza ko football it is a cast game thank you enough is enough thank you uyu ni umupira ushyuha cyane na mbere y'uko utangira murabyibuka ejo Kenisi yatangazaga ko yaba Gasogi yaba Rayon Sport ari indembe ebyiri zigiye guhura umuvugizi wa Rayon Sport Jean Paul Nkurunziza nawe yahise amusubiza amubwira ko indembe ari Gasogi yonyine nuko iyi match yatangiye gushyuha mu mitwe y'abantu gende ya Lani Claude iyi nisho TV kora subscribe ubundi ntukajye ucikwa n'amakuru yari yose agezweho uyu mukino rero washyize uraba uyu munsi kuwa kane uyu mukino ukaba wabereye kuri stade ya Kigali Nyamirambo ni umukino Rayon Sport yari yakiriyemo Gasogi ndetse ni umukino witabiriwe n'abafana batandukanye bitewe nuko ministeri ishinzwe sport ifite sport mu nshingano zayo yari yamaze gusohora amabwiriza nkuko ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yarayibaye ejo hashize yari yemereye abantu guhura ndetse n'abafana nabo barimo bari bagarutse kuri stade ni match rero yatangiye ifite ubushyuhe abafana bari bishimiye kugaruka ndetse bakumbuye kureba abakinnyi babo ni ibintu byinshi byagomba gutuma iyi match ishyuha ariko nanone twabivutsa ko mu minsi yashize twanabagejejeho inkuru y'uko Kenisi yari yafatiwe ibihano n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa bitewe nuko yari yandagaje cyangwa se yasebeje perezida w'ikipe ya Kiyovu Sport ni Mvuke Juvenal ndetse n'umusifuzi Bartazari akaba yari yahanishijwe ibihano bitandukanye birimo imikino 5 ndetse n'amande y'amafaranga atandukanye ariko Kenisi nawe akaba yari yatangaje ko ajuririra iki cyemezo ari kuvugana n'abanyamakuru bo kuri BNB FM yavuganaga na Jean-Luc Imfura yacu ndetse n'abandi banyamakuru bakorana ikiganiro cya sport Kenisi nabwo yari yavuze ko nta muntu wamunigana uburenganzira bwe uburenganzira bwanjye ndabuzi ngomba kubuharanira nta muntu n'umwe nzavogera ariko nta n'uwemereye kumvogera ayo namwe mu magambo Kenisi yatangaje match rero yaje kuba match igeze hagati igice cya mbere cyarangiye ari ubusa ku busa match irakomeza kugeza ubwo Rayon Sport yabonye igitego cya mbere cyatsinzwe na Mico ariko nkubana Mike wo ku ruhande rwa Gasogi aza kwishyurira Gasogi igitego iki gitego rero nicyo cyabyaye intandaro y'uburakari bwinshi Kenisi yagaragaje ndetse n'ibindi byinshi byagiye bikurikira amagambo Kenisi yatangaje bigitangira umusifuzi wo ku ruhande yazamuye igitambaro avuga ko nkubana Mike yatsinze igitego ariko hari abakinnyi bari muroroje ubusanzwe amategeko ya Orge avuga ko
niba umukinnyi uri muri oruje atagize uruhare mu gutsinda ni ukuvuga ngo ntiyakoze ku mupira iyo ntabwo aba aroruje. ikindi kandi wenda niyo uwo mukinnyi yari muri pozisiyo zikingiriza umuzamu kuba atabona neza igitego, kuba atabona neza muvoma y'umupira, niho wenda ushobora guhera uvuga ko habayemo amakosa. ariko aho nkubana Mike yatereye ishoti ni kure, kandi abakinnyi bari muri oruje ntabwo bigeze bakora muvoma, ntabwo bigeze bakingiriza Kwizera Olivier umuzamu wa Rayon Sport, ku buryo wenda bari buvuge ko atagombaga kubona umupira. icyo cyari igitego cyagombaga kwandikwa kikemerwa, ariko umusifuzi wo ku ruhande azamura igitambaro avuga ko igitego atari cyo ahubwo baraririye. aha rero niho abafana ba Gasogi bahereye bararakara, abakunzi ba Gasogi bavuga amagambo menshi, yewe n'abanyamakuru batandukanye, uwitwa Ligo Galuth ndetse na Kayishema Titi Thierry bogezaga umupira kuri Magic Sport TV bavuze ko ari igitego rwose cyagombaga kwandikwa. nyuma rero umukino wakomeje kuko ntacyo abakinnyi bakora, ntacyo umutoza yakora, ntacyo perezida w'ikipe yakora mu gihe umusifuzi yamaze kugaragaza uruhande rwe cyangwa yamaze kugaragaza umwanzuro. umupira wo wakomeje kuza kurangira, then bitegereza ko haba kuganira n'abanyamakuru, nibwo Kenisi yavuze ko rwose ikipe ye ya Gasogi yayikuye muri shampiyona kandi nta muntu uzayigarura, ndetse yavuze ati nubwo haba impuhwe z'Imana ntabwo izagaruka. ngayo rero uburakari bwa Gasogi United, uburakari bwa Kenisi nka perezida wayo, ariko nanone ni ibintu bifite ishingiro kuko football isigaye ari business, irashorwamo amafaranga menshi, itunze abantu benshi, igendwaho n'ibintu byinshi, amahokari n'ibindi byinshi bitandukanye. ni ibintu byakabaye bifatwa nkaho ari serie kugira ngo abantu byibura bagarure amafaranga baba bashoye, nubwo utayagarura d'une façon palpable, ariko wenda ibyishimo ukabikuramo, ntuve kuri stade urwaye umutima, ntuve kuri stade ufite ibindi bibazo kandi wariteguye imikino yawe. ngibyo rero ibya Gasogi, ngibyo ibya Kenisi wamaze gufata icyemezo cy'uko ikipe itazagaruka muri shampiyona, ntabwo izagaruka mu mikino iyo ari yo yose. ni ukuvuga ngo reka dutegereze turebe koko niba azabishyira mu bikorwa cyangwa se ari uburakari bwabimukoresheje. ubundi turi hano kugira ngo umenye amakuru yose abagezweho. Nisho TV gende Alani Claude, komeza ukande subscribe, ntugacikwe na rimwe, ntugacikwe n'amakuru yose abagezweho ako kanya. turi abambere mu kuyakumenyera tukahita tuyagutangariza. komeza ubane natwe, turabakunda, reka tuzasubire. hari ibyo kwibaza, niba ubyibazaho biteye isoni n'agahinda. ibi ni ibintu bibanze kuba repetitive. mwabonye match ya polisi uko yagiye, mubona iyi mbake n'ibindi, ariko ibi ngibi byari paso kuvuga ngo kuko twavuze ngo perezida wa komisiyo arbitrage yegura, ibi ni byo yakoze. je kuba ibi ni ibintu biri well orchestrated, ibi ni bigaragaza ko federasiyo yuzuyemo mafiya, umwanda n'ibindi. twebwe dufashe decision, nacyo ndangirizaho, iyi kipe tuyivanye muri competition with effect from today. abakinnyi bacu bazakomeza bakoze imyitozo, tuzakomeza kubahemba, ariko ntabwo tuzakina shampiyona. nta kintu cyayigarura, nta nubwo dushobora no kugaruka, nubwo zaba imbuwe z'Imana, kuko ibi ni umwanda. ntabwo ushobora gukora ibintu. mwabonye umupira twakiriye, mwabonye effort twakoze, arbitrage yaje iri briefed. nibyo tuvuga, niba dafite muri iki kibazo hari igihe abantu bazarwana hanze y'ikibuga. These guys they are playing with emotions. ibyo mubyumve. wakubona ibintu nk'ibi ngibi ukavuga ngo ugiye gushyira amafaranga mu mupira, none banashebeje na minisitiri waje kureba match. birabihuza n'ibyagiye biba ku bantu nka Augustin, abandi bagiye bagaragaza. ntabwo ushaka no kubimenya, ariko ibya federasiyo niba dakubura umwanda uri muri federasiyo y'u Rwanda, it's Olivier ntacyo ufite. You have a gang of mafia, you have people who are rotten. ibyo ndabivuze ushaka mpamagara. ubu nta nicyo mbasaba. I'm taking the team out. none igihe byaramuka bikosotse cyangwa I don't care, I don't give a shit. ibi ngibi ni umwanda. It happened to police, it happened to gorilla, it happened. twebwe rero ntabwo twinjiye, we are getting out. uza contributing gute muri I don't need, ni nkenda kugura ikipe nzayigura handi, kandi I think it will get more value than this. buri mwaka we pay more than 300 millions mu bintu nk'ibi ngibi. warizo ukazana arbitre seriously agakora umwanda nk'uyu nguyu, akaza agakora ibintu nk'ibi. tujye tubivuga abantu bavuga ngo turabahanye, muraduhanye ariko ntimureba abantu batuma emotion z'abantu kameswe zizamuka. uyu munsi wigeze ureba match ya polisi na Bugesera, warayirebye? wigeze ureba match ya gorilla na Etoile de l'Est? wabonye match ya Rayon Sport na Gasogi? What do you want to say? Seriously, waburi ikikori kimwe cyo mu bitabo cyana hano, uramutse ukomeje gushyira amafaranga mu mwanda nk'uyu. So Olivier, you have to set your house in order, cyangwa se
urasebye izina ryawe abantu baguseke nk'uyu munsi minisitiri ngira ngo agiye aseka by the way ibyo abonye ntekereza ko football it is a cast game n'igihe enough is enough thank you wakoze perezida Breaking news. Yewe mani ndio akagenda wabakoze bari bazanye bakuyigiriye ama bakuyigiriye